nibyo iri soko rimaze imyaka igeze kuri 15 riri mu mushinga. Uyu munsi twaritashye ku mugaragaro, akaba ari igikorwa cyiza kandi twishimiye. Akaba ari n'igikorwa cyongerera agaciro aka karere ka Rubavu. Akarere ka Rubavu ni akarere dusanzwe tuziho iterambere cyane cyane rishingiye ku bucuruzi n'ubukerarugendo, harimo n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Ariko by'umwihariko iyi nyubako batweretse yuko ishobora gukoreramo abacuruzi bose bakoreraga muri iri soko risanzwe ndetse no mu nkengero ryazo. Bizaba bivuze yuko nibimukira muri iyi nyubako bazakorera ahantu heza harenze aho bakoreraga, ariko bibahe n'amahirwe yo gukomeza kuvugurura izindi nyubako zari ziri hano mu mujyi ariko zisa nkaho zitari ku rwego rw'iterambere uyu mujyi wifuza kugeraho. Ikindi cya kabiri, twavuze ko abashoramari bagaragaje ko bashobora gukora igikorwa nk'iki. Hari n'ibindi bakora. Aka karere gakeneye amahoteli, cyane cyane amahoteli yo ku rwego rwo hejuru. Turabashishikariza yuko ishoramari ryabo ryareba no mu bukerarugendo. Hanyuma icya gatatu, twabashishikarije ko ibikorwa nk'ibi ngibi iyo bimaze kuba binini kandi birimo abantu benshi, bagomba kongera imbaraga z'imicungire z'icungamutungo, ndetse byaba ngombwa imigabane bakayishyira ku isoko ry'imari n'imigabane kugira ngo n'abandi bifuza kwinjiramo babashe kwinjiramo. Ibyo rero nibyo twifuza, kandi tukifuza ko imishinga nk'iyi yaba myinshi mu gihugu, kuko dushaka gukuba kabiri ishoramari ry'abikorera. Minisita, murabona bizinesi muri akarere ka Rubavu igeze he mushingiye cyangwa se muhuje na gahunda ya leta yo kubustinga imijyi yunganira Kigali, ariko mu bishingiye kuri infrastructure cyangwa se kuri facility mufunguye uyu munsi? Akarere ka Rubavu gafite amahirwe menshi ku bijyanye n'ubucuruzi, kubera ko ni akarere gakora ku mupaka, ariko by'umwihariko kakaba gafite amazi agakikije. Ubu ngubu dufite ibyambu birimo kubakwa. Hari icyambu cya Rubavu cyuzuye kirimo no gukoreshwa, ariko hari n'ibindi byambu bicyunganira birimo kubakwa nk'icyambu cya Rusizi ndetse na Karongi. Bivuga ngo ibijyanye n'ubwikorezi bw'ibicuruzwa, akarere ka Rubavu kazaba ariko karere ka mbere muri iki gihugu gashobora kutubera icyambu cy'ibicuruzwa byambuka umupaka cyangwa byinjira cyangwa bisohoka. Akaba rero ariyo mpamvu ubucuruzi muri aka karere bwagombye kuba ishingiro ry'iterambere, hanyuma hagakurikiraho n'ubukerarugendo. Ni umushinga waratinze, abaturage cyangwa abanyamakuru ntabwo babyishimiye, ariko se musaba iki ku bigendanye n'uko habaho kwishyira hamwe kw'abashoramari, kuko i Musanze barabikoze ukabona ko ari byo byatumye imishinga nk'iyi idatinda? Cyo musaba iki kugira ngo imishinga nk'iyi ifite inyungu abaturage ntikajye itinda cyane? Uyu mushinga impamvu wadindiye, navuga yuko ahanini ni uko watangijwe na leta, abashoramari bakazamo nyuma. Iyo uyu mushinga uza gutangirwa n'abashoramari ubwabo, ntabwo bari kwemera ko amafaranga yabo amara imyaka 15 atarabyara umusaruro. Isomo rero biduha ni uko imishinga nk'iyi minini igomba gukorwa na ba rwiyemezamirimo, bakayikurikirana ikarangira. Ikindi ni uko iyo abashoramari bishyize hamwe bakongera imbaraga, leta ishobora kubaha ubwunganizi cyangwa se ikabaha ubundi bufasha bunyuze muri serivisi tubagomba. Ariko ibikorwa nk'ibi ngibi by'ubucuruzi n'iterambere bigomba kuba iby'aba rwiyemezamirimo kandi bakabyiyumvamo. Minisita, mwatashye inyubako yubatswe n'abazunguzayi, muranabashimira ko bubatse inyubako nziza. Ikibazo cy'ubuzunguzayi gihagaze gute mu Rwanda kuri iki? Ubundi impamvu mu bita abazunguzayi, twebwe tuvuga ko ari abantu bari muri informal sector. Aba ni ba rwiyemezamirimo bato ariko baba bagishaka uburyo bakora ibikorwa bijyanye byubahirije amategeko. Iriya nyubako twasuye yubatswe n'abagore bahoze bacuruza mu buryo butemewe n'amategeko,
bacuruza amagendu, bacuruza badasora, ariko uyu munsi twabonye inyubako ifite agaciro ka miliyoni 450, yagenzeho miliyoni 450, ariko njyewe nayahaye agaciro ka miliyari urebye aho ihagaze n'uburyo yubatse. Ibyo rero ni ibitanga icyizere ko abacuruzi bakoraga batiyizeye, bagakora badakurikije amategeko, bagombye gutekereza yuko byose bishoboka. Ibyo mu mujyi wa Kigali byarashobotse. Mu mujyi wa Kigali hari inyubako nyinshi zihuriweho n'abacuruzi bishyize hamwe. Mu mujyi wa Rubavu mwabonye ko bishoboka, no mu yindi mijyi yose y'igihugu birashoboka. Minisita, ubwo muheruka muri aka karere mwagiye inama akarere ko bazashyira imbaraga muri management y'iri soko, ariko abashoramari barasaba ko leta yavamo cyangwa akarere kavamo. Ntabwo ubona ko ushobora kuba uzaba challenge ku bacuruzi no ku baturage bato bato muri business? Gahunda ya leta kuri iri soko n'ubundi niyo kuvamo, babidusabye, ariko twari dusanzwe tubizi yuko iyi nyubako niyuzura leta izagurisha imigabane yayo kugira ngo risigare ricungwa n'abikorera. Ibyo ngibyo rwose nabibizeza, ni icyifuzo cyabo bagitanze, ariko bijyanye na gahunda yacu ya leta. Bityo rero leta nivamo, abikorera bazashyiraho imicungire ihamye kandi bakurikirana inyungu zabo. Twesheje umuhigo kuri twebwe. Iyi ni intsinzi nk'abanyamuryango bariko. Uravuze utese ubushobozi bwavuye mu banyamuryango. Abo banyamuryango nigeze mvugaho nibo batanze ubushobozi bwabo. Buri wese yikora ku mufuka, amafaranga araboneka, turatangira umushinga. Ariko nk'uko mubizi cyangwa si n'abatabizi nk'uko mwabyumvise, projet yatangiye ari inyubako ya leta, yatangiye ari akarere kubaka. Ibwo rero byabaye ngombwa ko aho twakomereje, aho byari bigeze byarabazwe bihabwa agaciro, noneho ako gaciro ibi migabane y'akarere, kuko niko kari karatangiye inyubako. Muri make ni gutyo biteye, ni gutyo byubatse, ubushobozi nuko bwaje, tubona tugeze kuri iyi ntsinzi. Chairperson, akabazo kanyuma nabaza, muransinga mutumira abaturage kuza gufata imyanya muri soko cyangwa ibibanza, mwavuze ko abantu bagomba gufata priority ya mbere abacuruzi bo muri soko, ariko ejo vice mayor ushinzwe ubukungu muri akarere yagaragaze ko igiciro cya hano hari abaturage kizagonga. Ese niki mubivugaho kuba oya kugeza ubu ngubu ntabwo igiciro twashyizeho ibiciro, ariko urebye twagiye dufata twakoze urugendo shuri tureba n'ibiciro biriho no ku yandi masoko. Ntabwo igiciro kizagora abaturage ku buryo bananirwa. Uzananirwa n'ubundi ni ukuvuga ko n'umwaririya ryari risanzwe yabagaye arimo adashoboye. Nkeka rero ko ikibazo ahubwo cyari kiriho wenda navuga ngo bazabura imyanya, ariko urebye imyanya irimo n'abayikeneye nta babuze ubushobozi. Ahubwo ikibazo ni imyanya wenda rimwe na rimwe twavuga ngo yaba mike, ariko nabyo iyo ubirebye usanga ni kwa kundi usanga hari abantu benshi baba bari kurwanira imyanya, wamubwira ngo umwanya nguwo none ugasanga no kuwukoreramo akoreyemo rimwe cyangwa ukanamubura. Ibyo byabayeho kuri iriya soko rya Boda Market. Abantu bararigwaniye imyanya irabura, ariko babashyizemo mu gihe gito ugasanga amaze amezi 3 atahagera. Niyo mpamvu rero twebwe abantu bagiyemo, ariko tukavuga ngo reka bajemo, noneho habeho na za claim, no turebe dukemura ibibazo ariko abantu bagezemo. Nkeka rero ko kugeza ubu ntabwo ikijyanye n'ubushobozi kiragaragara.
hanyuma cyamane hari icyagarutsweho mu mukomojeho iyo mutanga imyanya mukaza imyanya mugendera kuko hari abacuruza ubucuruzi buciriritse hari abagaragaje yuko bafite impungenge yuko bamwe mwamuri kubashyira kuri furo zo hejuru cyane bikazabagora nk'abacuruza amafu n'iki mwakarashije imyanya mugendeye ku cyanyu munasubize n'ikigendanye koko niba imyanya mubona bariya bose bazakwiga oya kugeza ubu ngubu ikiriho nuko abantu bagomba kujamo tukareba uko bigenze ariko imibare dufite nuko abantu bakwigwa noneho ku bijanye n'iyo gucuruza abaja hejuru abaja hasi ndakeka wenda mwavuganye na direteri ariko hasi ni ibintu biremereye ni amakenkeri ni amabanki nivo ya mbere ni ubucuruzi bw'ubuconco nivo ya kabiri ni imyenda na nivo ya gatatu nivo ya kane ni abadekora hano turi ni ibintu bya entertainment amabare restaurant hari n'abashobora kuza kuhakora ibintu aho gukorera ibintu navuga by'ubugororangingo nk'uko mwabonye kuri Kigali shike hameze ubwo rero kugeza ubu ntawe ujanwa hejuru bamuhatiriye ahubwo biterwa n'ibyo acuruza n'ibyo akora ibyo akora nibyo bituma yibona kuri nivo runaka muri rusange isoko riruza ariko mwadusobanurira n'uruhe ruhare rwa ariko mu guhindura isura y'umujyi wanyu uruhare rwa ariko rurigaragaza ni ukuba inyubako imeze gutya muzi nuko yari imeze mbere muzi ko yari inyubako rwose yarananiranye isa nabi yarananiwe kuzura ubu rero biragaragara aho tuyigejeje kandi tukaba gutekereza n'indi ikurikiraho uruhare rw'abanyamuryango murumva ko ni uruhare rukomeye rwatumye bagize uruhare rukomeye barigomwa bashyira hamwe kugira ngo tugere kuri inyubako y'uburangangingi metero kare nangahe ubu iri soko rizakomudetinga cyangwa se muzakira abacuruzi ibihumbi bingahe ubu turateganya kwakira abacuruzi 500 kandi metero kare igiciro biratandukanye hara kuri ground hafite igiciro cyaho kuri floor ya mbere hari cyaho iya kabiri hejuru hano turi niho hari igiciro cya nyuma cyo hasi amafaranga ari hagati yangahe nangahe hasi ni muri 21 kuri metero kare harimo metero kare imwe harimo n'imisoro ariko aha turi ni 4,000 harimo n'imisoro navuze ko muri kwitegura gutangira phase 2 ni ikihe cyizere mwatanga cy'uko yo itazadindira nk'uko ahangaha byagenze urakoze buriya iyi phase 1 yadindiye kubera ko byatangiye ari ibya leta nyuma biza kwegurirwa abikorera ariko hagati aho biva muri leta bija mu bikorera habayemo na fezi y'imanza zagiye zibaho bitewe n'uburyo waryubatse kuri akarere kurigurisha abantu batari bishize hamwe bizamo ibibazo byinshi cyane ariko ubu ngubu n'abikorera turaba dutangiye ari ibyo abikorera dutangire turabikorera dutangire nkariko dutangire dufite inyubako nk'iyi ngiyi mwabonye urumva ko dutangiranye ingufu kandi turabikorera twicaye twabitekereje bitandukanye n'uko mbere byatangiye ari proje ya leta nyuma politiki ya leta irahinduka yo kuvuga ngo bive muri leta bije mu maboko y'abikorera ibi bintu bijanye n'amasoko na business ziri rusange ziri public. Iri soko ryuzuye ariko ifite imigabane ingana na kangahe kw'ijana? Iri soko ryuzuye ariko ifite imigabane ingana na 45% kw'ijana by'imigabane yose. Hanyuma muravuga ko phase 2 muzayitangira, murateganya kuyitangira ryariyo? Phase 2 turateganya kuyitangira mu ntangiriro z'uyu mwaka. Ubu turacari kuganira n'abashoramari b'abashinwa kugira ngo tugire ibyo twumvikana.